Muraho, tubazaniye umuvugo w'ijambo ry'Imana, umuvugo w'Imana. Mureke dutangire henga ntangire mwiyumvire. Mureke ndate Imana isumba byose, mureke ndate Rudasumbwa, mureke ndate Imana rubasha, mureke ndate Imana ishobora byose, mureke ndate Imana Rudasumbwa, rudatetereza abayisenga, intwari mu ntambara, umutabazi mu byago. Imana yaremye ibiti, ikarema indabyo, ikarema ibirere, yaremye ibiguruka, irema inyoni, irema amafi, irema inyanja. Iyi Mana ninde utayivuga kandi ninde utayihimbaza? Iragahora ku ngoma. Ni Imana yadukuye ahakomeye mu bibazo twari kumwe nayo, mu ngorane ibana natwe, iyo tugenda igendana natwe, kandi iyo turya ijyana natwe. Iyi ni Imana Rudasumbwa, rudatetereza abayisenga. Mureke nyibabwire nk'uko nayibonye, kuko narayitegereje cyane. Ehe, reba nawe, reba bino bimera byose niyo yabyiremeye rwose. Reba ziriya ndabyo nziza ukuntu zifite ubwiza budasanzwe, kandi urebe n'utu duti ndetse n'utundi. Reba ririya shyamba, urebe amazu yaremye. Imana yacu se niki wayinganyaho, niki wayinganya nacyo, kandi niki wareka kuyivugaho? Iragahora isingizwa, iragahora nishya, iragahora itoto, iragahora ituje. Reba ikirere, niyo yakiremye, irangije iragihanika, irakirema. Ndebera nawe, izuba riririrwa rirasa rikira, irindi rikaza, ni ukubera Imana isumba byose. Iyi ni Imana Rudasumbwa, ni Imana idatetereza abayisenga, n'intwari mu ntambara ndetse n'umutabazi mu byago. Ntacyo twayinganya, nta n'icyo twayivuga. Reba amazu nawe, ubwenge yahaye abantu nibwo budendeje aya mazu yose. Ubwenge yagiye irema abantu nibwo bwatumye yewe abantu bubaka, baratura, baratunga, baratunganirwa. Ese ninde utayihanga, ninde utayivuga, ninde utayiyegereza iyi ko ari Imana nziza? Humura weho wari uhuye n'ibibazo, weho wari uhuye n'ingorane, Imana iri mu byawe kandi ije kukwiyereka. Humura weho wagiye uhungabanywa n'abantu, Imana iri mu byawe ije kukwiyereka. Yewe humura weho wabuze urubyaro, kuko Imana ije kuguha urubyaro bidatinze. Humura kandi nawe wabuze icyerekezo ndetse ukabura icyicaro, Imana ije kukwihera icyicaro bose babireba. Ni ukuri baravuze bavuga ko nta nayimbwa uzikamira, ariko none ndabona ugiye gukama y'inka, uhereza Imana icyubahiro. Bavuze ko nta mafaranga uzatunga, ariko igiye kuguha amadolari. Bavuze yuko nta nzu nziza uzagira, ariko dore kadasitere ngizo zirubatswe. Bavuze yuko yewe utazigera uryama heza, ariko za matora zirateguye. Humura, tuzi umutima ukomere, Imana ni iyawe kandi nizaguhembera aho igusanze. Ni Imana nziza rudatetereza abayisenga, yari umusizi w'igihanga usiga agasiganurira iby'Imana. Nduwimana Jean Claude, umunyamakuru wa channel Denezevari TV, ndabakunda.